Cyakoze Mana yanjye, Imana ikura kure. Ngo miliyoni zingahe ngo yabonye? Semwana, Imana. Zose, man. Man, n'uburyo nose ntabwo muzi, man, uburyo yari inkoko, man. Ariko Imana ikura kure. Cyakoze, man. Birarenze kabisa. Ariko buriya tujye twemera ko Imana n'ubundi hari igihe isaha yawe iba itaragera, iyo igeze. Natwe dutegereze iyacu, man. Buriya hari igihe. Dutegereze iyacu kabisa, ntazashye. Ntugire ikibazo kabisa, ngiye miliyoni Zaza reba ukuntu yazanye inda. Inda yazanye, man. Arahiye. Oya, Izi miliyoni neza cyane. 20 ngenda ziguha cash, ngenda zifite cash. Urumva, wowe ntugire ikibazo kabisa. Ya, merci. Nyuma y'isaha imwe ndaba mbikoze cyane. Ya, okay, merci beaucoup. Okay, nizere ko ntabatindiye. Nta niribi, boss, nta ribi kabisa. Mukobwa, nshyirira amazi hariya. Mfasha kabisa. Rega buriya akantu kose buriya tuba tugomba kugasevinga. Umuntu agomba kwibuka nyine abantu bagiye bamugirira neza. Ntabwo urumva, burangiye wanunguye. Buriya rero ntabwo nabura kubabwira ko mwamfashije cyane, niyo mpamvu nabahamagaye hano ngo mbashimire cyane. Cyakoze. Twagushimiye, umusaza. Fresh. Twabanye mu bukene bwanjye. Urabyibuka ku muhanda Agatigito, w'umukara, agatigito. N'iki. Twarirutse, uribuka muri poubelle hariya hepfo ku Gishingwe? Njya ndabyibuka kuri poubelle kabisa. Umbwira ati: "Si ubu koko kazafatwa mu ngo wanjye?" None rero. None yazanye inda. Imana iratabara, Imana iratabara. Mwibuka ukuntu nanganaga? Ukuntu wari umunanu, wari kamunanu, tukwita amajyurisha. Ahantu hose ngenda ntera amapongi. Ariko ubu ngubu urumva ko n'inzu ngiye kwishyura miliyoni 20 mu kanya. Nibyo, ni akandi sibyo no kubwira, nibyo aje arimo kuvuga. Njya ni akazi. Saza ameze neza abantu. Njya ndi kuvugana Turava hano natwe tumeze fresh. Cyakoze. Kabisa, ko bavuga none. Cheers ahubwo, umusaza. Uyu munsi, Dore aba yaturemye. Yeah, cheers, cheers. Yeah, mereze amazi, mereze amazi kabisa. Cheers, cheers. Cheers kabisa. Cheers, cheers. Merci, merci. Naho ubundi ngewe wantunguye, wantunguye cyane. Oya se. Bose noneho ukuntu usigaye noneho unameze, nuko uburyo igaragara n'uburyo ugaragaramo, ikintu cyose burya Umusaza amafaranga ni ameze neza, meza. ni meza cyane. Amafaranga ni meza. Ni meza. Kubera ko rero ukuntu uranaberwa. Ukuntu asigaye avara. Burya wari urimo umugabo kabisa. Agatariyani. Nsigaye nanaberwa. Wallahi. Usigaye werwa. Mbere wabonaga wambaye ibintu bijagaraye, wagira ngo Ariko niyo mpamvu nahamagaye ngo mbashimire. So already murabona ko agafanta ko mwamaze no kukabona tayari, ndakeka kabagezeho cyane. Katugezeho, twanariye. Mwishimye cyane. Yes, mwishimye kabisa. cyane. Sawa cyane. So Nta rero kintu kubera ko twagushinja kabisa. ndimo ndihuta, ako mukobwa wenda nagaruka kukugora, abakiri kubona ibinure byinshi cyane bashaka no kuba bazi katakuriye umereza ariya mazi yamenyanywe hano ngaha. Umukobwa twarakundanye, umukobwa twarakundanye. Ubu ni ex wawe? Ni ex, ariko ntakiri ku rwego rwanjye. Ya, ntakiri ku rwego rwanjye. Okay, merci, merci. Nawe ndabona arabyibushye. Ako nawe waryaga neza icyo gihe kabisa kiriya, ese ko utari waratubwiye? Nawe uragenda ukihererana ibintu. Ntabyo twari tuzi ko ari aha. Wowe wari ubizi? Wapi. Uyu yari uwanjye nyiri umukene, nirwa mutigita rimwe na rimwe anangatira. Ariko ubu ngubu ndabona rwose, ariko okay, wenda twe kwizimba mu magambo menshi, ndumva mwanywa ku gafanta nkabakubita n'agatike mukigendera. Ntiwumva se ubusa? Ndumva mukigendera cyane. Buriya wabaye ukimamagara, wamamagaye nari ndi gukora, uribuka wa mugabo murokore wajya guduha uyu musigi? Izo story Ntabwo yazibuka. Ntabwo yabyibuka. Sinumva ibintu uri kuzana. Nuse ugiye kwibagirwa gukinga, arakize, arakize, yibagiwe gukinga. Ariko ntabwo aba azumva. So ahubwo ndumva mwagenda kabisa, kambakubita ako gatike. Ariko rwose mwarakoze cyane, ndabashimiye cyane, Imana ibaha umugisha kabisa. Nawe Imana ikomeze iguhe umugisha Mumfasha kabisa. nkatsindira miliyoni 50. Ni nyinshi cyane. Niyo mpamvu nanjye ngomba kubashimira cyane. Ntaranatunga n'ibihumbi byo. Magana ye. Reka mbashimire mwese, contact zanyu ndazifite. Urazifite, gira vuba vuba ducomoke mbere Reka y'amasaha. mbakubita agatike, mwigendere, mwigendere. Ntaribi kabisa. Canganye kabisa. Ya, kamanze. Gafanta ko ndabona gasa nk'agakendereyeho. Reka mbakubita agatike mwigendere. Ewa. Okay, ndabona reka ndabirangiza, ndasigara mbikurikirana, ariko murakoze cyane, murakoze cyane, ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ewa. Ndumva nanabaherekeza. Asante. Nta kibazo Reka kabisa. mbaherekeze bageze hirya. Urumva, ariko hari undi muntu nawe nari nibagiye gushimira. Rero tumuhamagara. Okay. Uramuhamagara, banza tugeze ku Okay, kabageze hariya imbere, nta kibazo. Kabageze hano imbere. Sha, mwarakoze cyane, mwarakoze cyane, Imana izababere umugisha. Yeah. Allo, allo, allo. Uri kuvugana na makanika mubi cyane. Yego makanika, ndakumva cyane boss. Ya, uri kunyumva? Sasa wansanga kuri office? Nkandi nsigaye hamwe hasa nsigaye narimukiye kuri apartment. Ndi kuri apartment nyine handi nakubwiye nsigaye. So waza nkagushimira kubera ko numva nshaka kugushimira kubera ko wamfashije. So rero numva wahagera mu minota wihuse cyane, wihuse cyane, wihuse cyane. Sawa sawa. Ariko nabo baba batinze. Makuru yanyu se? Boss, iminsi Mumeze neza? Turaho. Bite byasha? Karibu, karibu. Akoze boss. Yeah. Okay. No, wari utinzeho. Ya, ni uko twihanganira. Okay. Twihanganira gato cyane, ibibazo biri ahantu ngaho hanze byambutse nyine, ntabwo byoroshye. Hanyuma uyu ni muntu ki? Uyu ni muntu ki se ko mbona wagira ngo ntabwo muzi? Boss, nyine urebye uyu nguyu nyine ni chéri wanjye. Urebye ni chéri wawe. Ya, ni byiza cyane, ni byiza cyane vraiment. Oh, hanyuma wenda mbere yuko ngira ibindi bintu byinshi ndenzaho, mukomere cyane boss. Mukomere. Ah, uyu ni chéri wawe? Niwe. Ah, uyu muntu rero ubu ngubu ureba uyu nguyu yankoreye akazi katoroshye. Uvuze? Yankoreye akazi katoroshye. Akazi kahe? Ambo yaramfashije, muri make yaramfashije kubera ko hari deal yamfashije mbasha gutsindira miliyoni 50. Okay. Niwe muntu w'imena rero. Okay, ni ibintu byiza boss, turabashimiye cyane. Turabashimiye. Miliyoni Turabashimiye. 50 Ni ukuri. Kugira ngo nzitsindire byatewe n'uyu nguyu. Wow. Mwakoze cyane kudushimira rwose. Hanyuma ikindi kintu nababwira ni uko wowe rwose ngomba kugushimira by'umwihariko kubera ko abandi bo bavuye angana nabashimiye byarangiye. Nibyo bintu niriwemo, niriwe nshimira abantu bamfashije gutsinda miliyoni 50. Iya, none niwe wa nyuma wari usigaye, so Turabyishimiye cyane rwose. Ndabyishimiye kuba rwose nawe warateye imbere. Ewe, ni Mpamvu byiza. nanjye nabwiye chéri wanjye. Ngo muzane. Yego, tukazana, tukaza kukureba nyine. Ambo rero hari akantu k'agashimwe. Boss, iyi ni chéri wanjye. Ni chéri wawe. Nabibonye kabisa. Nabibonye kabisa, none niyo mpamvu. Uyu niyo boss nakubwiraga. N'uyu. Yes. Twamwishimiye. Yes, so niyo mpamvu rero mereza kuri ariya mazi, mereza kuri ariya mazi mbanza nsomeho. Chéri, muhereze, muhereze. Nano ku mazi ya. Murakoze cyane, murakoze cyane. Murakoze cyane. Yes, nibyo. Ni umuntu mwiza. Aha. Boss ni umuntu mwiza byataye. Ya, cyane, Sibyo nakubwiraga? cyane. Ubu ngubu Ndazirikana. tugiye kunywa fanta kahave, byihorere, ni nko ku munsi uri buzige, ndabizi neza. Oya, Chéri, atandi. uragenda wahaza, warwaye ivutu byataye. Atandi mwica mu ijambo. Niyo mpamvu rero hari akantu kishimwe nari namugeneye agafanta cyane. Urumva yana namugeneye agafanta cyane. Bose ndagushimiye cyane. Murakoze cyane, murakoze cyane. Nanjye ndabashimiye. Nawe uranshimiye, urakoze gushima cyane. Rero ndumva nanjye ariko kanumve. Oya, ariko kanyaruke gatoya ndeba ku gafanta, ndaje gusa mwe nimugire ikibazo, mwisanzure cyane kabisa. Urumva ndaje kabisa. Kandeba ku gafanta. Bya bintu wavugaga ndabimenye. Sinabikubwiraga? Yewe. Sinabikubwiraga? Uhora umpinga, chéri, uhora umpinga. Umva, afite ikintu bita ikofi. Nabatindiye. Karibu, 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 nako murakaza neza, boss. Buriya uzarinde isezerano ryawe. Yego. Njyene narabikubwiye neza ko nzagushimira. Mva rwose, mva, Imana irakoze, boss, ntabwo nabyumvishaga. Ko nzahurira ahantu nawe nkagushimira. Niyo mpamvu rero kuri iyi nshuro ngiye kubikora. Yego, niyo mpamvu uri boss mwiza rwose. So rero wenda natinzaho gato, ariko aka gafanta rwose, aka gafanta ko ngomba kukakugenera kandi nizere kuri bwishime cyane. Yego. Murakoze Ndumva cyane. wenda umugabo wawe yagufungurira. Murakoze. Chéri, wamfungurira. Nawe rero wa mugabo we, umunsi wabonye amafaranga ntukibagirwe abantu bawe, urumva? Aka ni agafanta kujya neza. Chéri, aka ngaka ni ako kuba twakirije. Okay. Urabizi wowe, boss. Ntimugire ikibazo, ntimugire ikibazo, ntimugire ikibazo. Boss nagafungura nta kibazo. Akamufungurira. Agafungurira. Wewe iyo ntugire ikibazo kabisa. Erega buriya ndamukubita n'agatike ngenda umuze. Ngewe uyu muntu yafashije, mugurira agafanta, nkamukubita n'agatike ukamera neza. Ngewe niko nabaye mubi cyane njyewe. Nabanza ukameninisha wumve ko uko Yesu agira neza. Ayo ni amafaranga 50, 50,000,000 urimo urarya wowe. Tugasangire. Dusangire. Muheho, muheho. Tugasangira. Iranaryoshye. Ayo ni amwe muri Enjoy. 50,000,000. Ariko ubu ninde uri kuguhamagara? Banza ari mu kazi, bari kumpamagara. Oya, mureke akazi. Ariko kigize. nta icya mbere, boss. Nta by'akazi. Twabonanye rwose. Urumva ibintu byose ubu ni neza Ahubwo cyane. uru telefone kamite nanarufunga rwose. Noneho wenda ndimo ndihuta cyane, hari inzu ya 20,000,000 ngiye kwishyura, urumva? Ariko icyo nakubwira cyo, Byahatari. Urakoze cyane, umugore wawe yarakoze cyane. Merci d'avance. Nziza ko agufashe neza. Yewe, cyane rwose. Okay, byiza. Urumva n'ubu ngubu Turabashimiye. wanamuneza nijoro rimwe nkabanza nka nta kibazo. Ese none se bose gatoya mukora ijoro se? Oya, wamuniza ijoro rimwe tukabanza tukinegura, nkagukubita amafaranga, mubivugane umbwire. Mu bitekerezo. So numva agafanta rero wakamara. None se kwinigura ntago nazamo? Oya, ntabwo wowe ukenewe mu kwinegura. Kwinegura ni umuhango w'abantu babiri. Wambwiye ngo amafaranga. We nimba wumva uri kubyumva neza. Amafaranga. Amafaranga. Nabanje kumva njye amafaranga. Mukinegura. Nimba Mukinegura. wumva urimo neza, Amafaranga. mubivugane neza, mumbwe na contribution iyo ariyo, ku buryo wamunize enjour, ubundi c'est fini. Amafaranga ahuje, wumvise ko amafaranga uri boss mwiza. Urumva. Amafaranga rwose. So we aka gafanta rero Abyumvisha amafaranga. Aka gafanta rero kananjye banze mweho numva ukuntu kameze. Ego boss, nta kibazo. 50,000,000 turi kumwe. Aratwubashye, aratwubashye. Ni ukubashya. Aratwubashye. So Ntako noneho bisa gusangira na boss rwose. Ako, bari kumpamagara cyane, bari kumpamagara cyane. Uretse gatoya, ariko kamare vuba muhite ngo agatike, ubundi tujye twigenda. Uri boss mwiza rwose. Amafaranga urabizi. Kuri cya kiro cya cyiki cya ka kabenzi kagende. Nakubwiye Sibyo? ngo ubu ngubu. Urumva? Ubu amafaranga turi nayo, ubu tugiye gukira. Bana bashira sinabyumvishe. Sinakubwira ngo tuzarya Ubuzima inyama. bugiye guhinduka. Sinakubwira Kujya ngo tuzirya tuzarya buri inyama. munsi. Nta n'ibyo tuzongera kurya bitariho inyama. Narabikubwiraga rwose ukampinga. Ni ubwa mbere mwifate kandi Keretse wemeye, si wemeye? Nabyemeye. Ahubwo se wari wabona n'ibindi. Byanze bikunze, sibyo? Aduhaye agafata, abuze ko gatike wakumvisha ako kantu ukumve neza niko keza, ntabwo ariko kabi. Kanshingiye. Urumva, ariko aradukubita ifungo, arakurira itike, yakugurira agafata, ibintu biratabiba. Uzajya uhora ujyayo, uzajya uhora ujyayo we. Umva, uzajya uhora ujyayo, zakubwiye ngo noneho ngo n'iri joro umunsi wose Ibanga ahubwo ryatanga. Amafaranga. Nigerayo. Wongeye no kuri fanta. Agafanta ntabwo murakarangiza. Ngo mbagenere agatike amwigendere. Oya, umva, fanta tugiye guhita tuyimara. Okay, noneho Bose murakoze cyane. Kubera gahunda nyinshi ndimo ndagira za hato na hato, numva twagenda aho kubita agatike tukigendera, nta kibazo. Murakoze ni ukuri pe. Ndabashimiye Njye rwose. narakize cyane. Ii, nababwiye nyine n'iri joro, sibyo? Njye nsigaye ngura n'amazi. Mureke nabaherekeza noneho, numva nabaherekeza ko mudahaguruka kubera ngo ntabwo mwishimye. Ngomba kubameza neza ngewe, niba mukubise agafanta nkaba ndi bukubita agatike setu, hari ishimwe rirenze iryo? Haha, wagiye. Agafanta wakanyoye, agatike ndakaguhaye, hari ikibazo dufitanye? Ubonye ndi umukobwa mubi ku buryo ungurira ubwo bufanta bwawe? Muhise mubirakariramo se? Umuduri gusa aho ngaho. Muhise mubirakariramo kaka? Oya, twarabivuganye, urabizi. Nkubwira ngo uyu mubosi ni iki none? Chéri, mbabara, ndabibonye. Ni ukubona yikoreye umuduri gusa, nta n'ikigenda cyose. Akabano kuki mudashima? Inyana y'imbwa y'umubosi urimo uransuzugura umugore wowe. Nkuguriye Nta soni. fanta ngushimira. Watubwiye ngo uraduha Ndanaguhaye agafanta. n'agatike. Watubwiye ngo uraduha agafanta, dore naka. Nakaba na sitora mwanyweye, urumva nanjye nanayumvisha wari naryoshye, singuha Agasitoro agatike. ka Urashaka iki kindi? Inyana z'imbwa z'abakire itangiye kuvuga ngo Umva. kaka niko gafanta, kaka niko gafanta. 400. Hari 5 yavunjishaga twabirebaga. Ibyo bintu se ni ibiki? Ntabwo ibyo bintu byakunda, oya. Nayo muranze se? Nayo muranze? Nayo murayanze? Toka we. Mukomere cyane, Ako mukomere gasuzuguro cyane. ntabwo tugashaka we. Tuzasubira. Abantu kuki Kigwa genda wowe. Mugore agafanta ndanabategeye muranze. Nyana y'imbwa. Abantu mwaraye.